Urukundo rurwanyarwo umwe yapfuye ajyana n'igice cy'uwundi cyangwa se akajyana n'umutima we. Gerageza kubyirengagiza gusa njya ntinya ko hari igihe umunsi umwe uzagera papa nawe akansiga. Ntanjye ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kubana n'ababyeyi banjye. Nk'ubu rwose niwanizaho umunsi umwe nkawumarana nawe. Kubera iki wemeye ko dusigarana kandi mbizi ko ashaka gutaha? Ayishuwa se ko nashakaga kugenda. Dayamba, umva, wasoje ibyo wari urimo? Nabisoje. Okay, umva nkubwire. Ndashaka kunyigisha guteka. Guteka? Guteka so. Nyine nshaka kwiga guteka ibintu byose. Ndahere nko kucugo. Ntabwo mbizi. Nshaka kwiga guteka to. Kwa impamvu yo gutera kubyiga. Ya irahari. None se urumva? Nshatse. Nde wazageza kuntekera? Nzaba ntari. Uzaba uhari? Nose igihe uzaba udahari ndashaka kwiga guteka kugira ngo nzatekere umugabo wanjye. Ugiye gushaka? Nyine urumva igihe icyo ari cyo cyose bizabera ugomba kuzatekera umugabo wanjye. Okay, none nta kibazo reka njye gushaka ibyo turakoresha duteka. Nta kibazo, ibyo ubura umpamagara. Okay, so. Nuse kumeze nk'ugiye kunseka. Bwiza ni ubwa mbere ugiye guteka se? Ya ni ubwa mbere. Like I feel like nyine nahombye ibintu byinshi cyane tu. Ariko narabyize kera none dore mbyize nshaje. Ntacyo wahombyeho kabisa, gusa ngiye kugufasha. Wowe se? Yego. Uzi guteka? Kuraho akabazo, ndabizi. Okay, kuva ryari? Uzi guteka wowe? Yeah, guteka ndabizi. Ko numva ari sawa. N'ejo bundi nari ngiye gukorera surprise mu gitondo ngutekere breakfast. Gusa ntabwo byanyeze nk'uko nabyifuzaga. Ejo bundi? Yeah. Oh! Se niyo surprise yavugaga ndayambaje. Niyo surprise. Surprise baranyirukanye. Kuko najya nkunda guseka nawe naramurebye ndamwitegereza ariko. Oh yitambwira. Yeah, nari natangiye kubikora. Nese kwitabinkoreye nyine. Utakoze surprise. Kandi barambwiye ngo nivanze mu kazi k'abandi. Yambaje mana yanjye. Ego haraje. Mabujana nari mbonye ibintu dukoresha. Usubiza y'ibyo bintu. Genda uzana ibindi bintu byinshi ndashaka guteka inyama nyinshi. Buzanye ibingibi mbe mbikata. Nubwo mwereza amafaranga ajya ku muhanda mbizana. Amafaranga abona kugira ngo mpamagare ndishyura. Okay, kanyereka. Sawa ihute kandi uzana ibintu byinshi. N'umuceri, imiceri. Urahahira mu kabati wowe. Sawa. Ngaho genda nugerayo umpamagare. Sawa. Turaryana mu maso we. Ese uri kunseka ntabwo uri kumfasha. Okay, biranteye mu maso. Basipori. Alright. Yes, we. Kirantemye we. Sorry. Sorry, can I C'est difficile à dire, la vie sans toi. Est-ce que tu y crois? Je ne sais pas. Sorry. Oh, ndibaza ndayamfasha rugarutse azanye ibintu. Kabanze njye kunywa amazi ndumva umutwe umerewe nabi. Bigi, numva birimo kugenda bindenga. Ndimo kugukunda cyane.
kandi ndabizi ko bidakwiye. Ese nkomeze nirengagiza ibyo mbona ndakora iki? Simana ukoze ibiki mbabuje ko mbona agiye wowe? Ntacyo abaye, gusa nuko yikase mu kiganza, ariko nta kibazo. Yikata n'icyuma? Yego. Noneho boss aratwishe, nuko ndapfuye. Boss aramutse amenye ko Bwiza ari n'agakomere yagize, byatubana ibibazo twese n'ukuri. Ubundi yikase uri kureba? Ntabwo ari kanini ndayambaje, araza kumera neza. Kuki kiniga wa? Undi bashaka icyo nkora. Cyaje no kunyirukanisha. Ndashaka ikintu mbikoraho kabisa. None se papa uzaza ryari? Yo, my daughter, ndabura igihe gito cyane nkaza. Izere ko urukundo zitaguheranye uri kwitaho umeze neza. Hanyuma Dani we ameze gute? Dani nawe ameze neza. Urashaka kumuvugisha muguhe? Nawe ndamukumbuye ariko igihe mfite n'igito ngiye gusubira mu kazi. Ntacyo nzamvugisha naje. Nta kibazo, gusa ndagukumbuye cyane. Nanjye ndagukumbuye mwana wanjye, kandi ndagukunda urabizi. Nanjye ndagukunda, uzabanguke. Yego, kandi witeho umererwe neza. Nta kindi amafaranga nakoresheje wayabonye? Yego. Ya aya mafaranga nayawe wiyiteho yakurya ushaka. Yego, merci beaucoup. Sawa, mwiteho mumererwe neza, ndaza vuba kandi ndabakunda. Sawa, akazi keza, love you. I love you too. Take care. Nkunda ukuntu rero buriya nkundana na papa wawe. Nanjye mba numva nk'umukobwa wanjye yazaba ameze nk'uko umeze na papa wawe, bikazaba nyine bimeze gutyo. Ibyo bizaba wigira ikibazo kabisa, bizaterwa n'uburyo uri kumwitwaraho. Ngo numufungana umutwe nyine urabyumva nawe. Gusa niko bizagenda wigira ikibazo. Nonese Dani, wumva uzashaka ryari? Ahubwo se urabishaka ryari? Nonese nijya kuhitiramo uwo uzabana nawe? Uwo nshaka uramutse anyemereye n'ejo nabukora. Gusa ndashaka nyine kubanza mu bakuzima, umwana wanjye akazabaho neza cyangwa se n'umugore. So ufite uwo ukunda? Yego, gusa we ntiyanyemera. Gute se utakwemera? Warabimubwiye se arabyanga cyangwa no kumutekerereza? Bwiza. Urabona se wowe yanyemera? Byaterwa nuko mubanye. Ariko ndibaza ko ntabwo yapfa kukwanga. Mukwereke? Wow, cyane rwose ntabwo nabyaga. Munyereke. Tugenda nyine ugiye kumunyereka. Reba hariya. None se kuri kunyereka njye nawe? Bwiza, ibi byose nakoraga kugira ngo nyine urebe njye nawe turamutse turi kumwe, ko nta wundi muntu nigeze ntekereza. Igihe nakuboneye, nakumenyeye, ibintu byose nakubwiraga byaganishaga kuri wowe. Kwikeka, kumva mfite ubwoba, kumva ko utabyemera. Gusa ngiye muri aka kanya ndagukunda cyane, kandi umutima wanjye wose.
I love you too. Sukutani kuki utari warabimbwiye. Urukundo nyarwo ntabwo ibintu byose upfa guhubuka. Bisaba igihe. Umvaga ndi bukwange. Ntabwo ndabyemera. I love you so much. Hey, ko mbona filime wagira ngo yakuboya bigenze gute? Uriko bora? Hey, come on. Ko mbona nazi ukuntu wabaye. Dani umeze neza? Meze neza. Sure. Reka bwi. Ndabizi ko unkunda kandi nanjye ndagukunda. Gusa biragoye ko twakundana kubera ko papa baramutse abimenye byazamubabaza yumvishe ko nakunze umukobwa kandi yangiriye neza. Come on, Dani. Nose ushatse kuvuga iki? Bwi. Umva nkubwire. Okay, kankubwire. Papa ku muntu nkunda mpfa kuba nihitiyemo njyewe. Ndabizi neza yuko azanyumva. Kandi wigira ikibazo. Nimba papa ari we wari uguteye ikibazo nkaba mbona umeze nk'uwagiye mu bitekerezo bya kure. Wibitekerezaho papa aranyumva, asapotinga ibyo nshaka, kumubwira ngo ndagukunda rero ndibaza yuko byanamushimisha. Nakubwiye. Urabizi ko nta kintu na kimwe mfite. Nta nzu mfite, ntaho kuba, nta kintu na kimwe n'iki na kimwe mfite. Cyatuma ngaragaza ko nkukunda. Nzabana nawe gute nta kintu na kimwe mfite muri ubu buzima? Dani, ndashaka wowe sinshaka ibintu ufite. Ibyo utunze byose nibyo uzatungana na kimwe nitayeho. Njye mfa kuba ndi kumwe nawe buri kimwe ndabizi neza yuko nitubana tutazabaho nabi, tuzabaho neza. Rero ibintu utunze rwose wibitekereza niba nta gihari kizaza. Sibyo? Okay. Love you so much. Sinzi ko nawe muri ubu buzima ntakufite. Then I love you too. Kandi abizi ko bizagenda neza, wigira ikibazo. Sibyo? Okay. Yego ye. Ibi ni biki ndi kubona? Ariko kube abisi kubizirana kubura umuntu yizera koko. Dani ngusigira urugo rwose, ngusigira umukobwa wanjye, niwe niba asigaye umwigisha. Urashaka kumwangiza none ntusanze murimo munasambana neza burundu? Papa nukuri ibyo ubonye ntabwo byari byo nyine nta Ceceka aho ngaho, urambwira iki wowe? Dani ntacyo kibiye nkora. Ururimi ntibura icyo ruvuga. Hasoni. Papa Dani nta kosa nukuri yigeze nkoresha na rimwe. Dani ndamukunda. Ziba aho ngaho ceceka. Ibyo turaza kubisubiramo. Papa bwi. Byo muri gutekereza ntabwo ari byo. Bwiza ntabwo nifuza kumwangiriza ubuzima. Niba udashaka kumwangiza uburi muramukorera iki? Umva Dani, sinifuza kukubona iruhande rw'umukobwa wanjye. Vuba, ituhaguruka ugende, umvire mu rugo. Sinzongera kwizera ukundi. Oya wikwirukana Dani gutyo, nukuri wimwirukana nta kintu kibi yakoze. Nukuri nta kintu kibi yankoreye. Ubu iyo nza kuba ari byo mbwiwe gusa, ntabyiboneye. Iyo mba ntabyiboneye, nari kugira ngo amafoto nabonye n'amakabya nkuru. Ariko nsanze urugo yarwigaruriye burundu, nawe yakwigaruriye. Amafoto nyine. Ibi ni ibiki? Aya ntago ari mwebwe, ni edit.
yego cyangwa we? Kubwiye mpamvu rero we Bwiza, vuba pite nkubana ujya mu cyumba direct, vuba haguruka. Ndakwinginze wikwirukana da. Hanyuma Dani, nawe singushaka hano. Akira igikapu cyawe, akira imyenda yawe, vuba haguruka. Abisi ndababonye. Wambabarire ko nta kosa n'imigezemo. Ko kuwizera umwana w'umuntu avumwe. Genda. Sohoka vuba. Sinshaka kubona hano. Papa bwiye ni ukuri nta kintu na kimwe cye. Genda. Mbabarira ku bintu bisanzwe kandi nta kosa ntayo. Ko warangiriye neza ugasanga bimeze. Dani urantengushye, sinshaka kubona hano. No. Papa bwiye ni ukuri mbabarire. Iruka. Mbabarire ku bw'ikosa basiri bayo. Wabarire se iki? Icyo ntabonye ni iki? Nkwizere nguhe umwanya wanjye, nguhe urugo rwanjye, nguhe umwana wanjye, none sanga uri muri biriya. Ntabwo ari byo nifuzaga rega nanjye papa bwiye. Wakongera ukangerera impuhwe. Oya. Iruka nkubone. Urenga ntagira ubundi burakari burenze ubwo ufite. Nabagire neza mu mwitwareho mutyo. Asoni. Sorry, can you Singiye muri aka kanya ndagukunda cyane kandi umutima wanjye wose. I love you too. Sukutani kuki utari warabimbwiye. Urukundo nyarwo ntabwo ibintu byose upfa guhubuka, bisaba igihe. Umvaga ndi bukwange. Ntabwo ndabyemera. I love you so much. Ndakwinginze wikwirukana da. Hanyuma Dani, nawe singushaka hano. Akira igikapu cyawe, akira imyenda yawe, vuba haguruka. Abisi ndababonye. Wambabarire ko nta kosa n'imigezemo. Ko kuwizera umwana w'umuntu avumwe. Genda. Dota. Bwiza. Ariko se uzagezayo koko. Iminsi 5 irashize nta kintu ushyira mu nda, nta kintu urya. Nta kintu unywa. Ntabwo nakubwiye wowe bw'inzara. Ushaka kwicisha inzara koko. Erega mwana wanjye ntago nkwanga. Byose ni ukuguhangayikira. Nuse nawe mbwira koko. Urabona urukundo rwawe na Dani rwaba rwerekeza koko. Umusore udafite ikintu na kimwe, wowe ubwawe wabonye uri kumufasha, wowe ubwawe wabonye ko nta kintu na kimwe afite yaranabikwibwiriye, koko urumva
urukundo rwawe nawe rwazabagezayo urumva yaba kujyana he? ko data ndakumva. saba umbwiye ko mama yagukunze nta kintu na kimwe ufite, kubera iki wumva ko ngewe kuba nkunda Dani hari ikibazo gihari? Erega bwi n'ubu ndacyagusobanura nyumvise nabi. Kuba wakunda Dani siyo kibazo. Ibyo uvuze ni ukuri koko. Mama we yankunze ndi umukene nta kintu mfite, ariko nabyitwayemo neza. Ntabwo nigeze nshaka umuprofita muri ako kanya yarangiriye neza, nta kintu ndagira ngo umuprofite umugushe mu mutego w'urukundo. Njye naragiye ndabanza nubaka ubuzima buhoro buhoro, maze gufatisha ubuzima bugiye ku murongo neza. Ndagenda nsubira iwabo, ndamusaba, ndamukwa, dukora ubukwe, turabana. Ako data uramuzi neza Dani, nawe urabizi neza yuko atari umuntu mubi. Dani yashakaga kubanza gushira ubuzima bwe ku murongo, ariko wowe nta n'amahirwe yigeze umuhereza. Bwiza, si ukutamuhereza amahirwe. Nawe ari wowe ukaza ukabona ibintu nka biriya, ntabwo wabura kugira reaction. Ariko humura, burya urukundo rwa nyarwo rurigaragaza. Nimba koko ndanagukunda bya nyabyo, azagaruka gushake. Nk'uko bivuze, niba umwizereye mu kujya kubaka ubuzima, azagaruka agushake, akwereka urukundo namara gufatisha. Ariko natagaruka uzamenye n'ikimenyetso. Ariko uyu mwanya ariko bagufatiranye nta wamenya. Ubwo icyo gihe nagaruka nibwo umuntu azamenya ko yari afite urukundo rwa nyarwo koko. Focus on your studies, okay? Ndashaka witeho, urye, unywe, wishime, ugarure ubuzima. N'urukundo ruzaza kandi uzamera neza. Sibyo? Reka byose mbikora gukunda mwana wanjye. Sibyo? Bwiza. Ndagukunda gushakira ibyiza. Nifuza kuzabaho neza. Sibyo? Bwiza. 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 Papa byuka. Papa bayiki. Papa, ndayafashe. Dadabaye iki? Dadabaye iki? Dadabaye iki? Mbwira duhamagara ambilanse. Fata telefone yawe irihe, duhamagara ambilanse.
yigwa utabara kungana kicukiro ku gahanda k'ijana makumyabiri utabara yego muhagere igihe rwose Papa byuka. Merci. Nyumba yenu ndio hii hapa. Sorry. Hii ni inzu yawe? Yego. Nziza cyane. Murakoze cyane. Twakomeza nkabereka n'ibyumba. Okay. Nziza vraiment. Merci beaucoup. Iki ni icyumba cya mbere. Okay. Naho ngaho hari ibindi bitatu. Byose birangana. Byose birangana. Harimo amatwarete atatu. Okay. The kitchen iri hano. Oh, okay. Imbuga ni nini cyane. So, Bwiza mbwisha kugurisha inzu. Why? Kubera iki ushaka kugurisha inzu? What's wrong? Yeah, my dad is sick. Oh. And I don't have You don't have payment, money? Yeah. So, Oh my God. Sorry. Pole sana kwa kweli. But there is God. No problem. Kweli. I'm so sorry. Sinakwiye kugura inzu ufite ibibazo. But sorry. Sorry. Sorry very much. Ndifuza ko muhagura nkabona amafaranga yo kuvuza. Ndamusengera cyane. Ndamusengera cyane Imana iramukiza. Thank you. So okay. The documents is here. This one? Yeah, so you can check. Let me see. No problem. So Yeah, we're gonna meet tomorrow. no, yeah, sure, no problem. Yeah. So you say be sorry for your dad. But there is God, right? Okay. Will So do. I will see you tomorrow. Thank you. And may God bless you for this help. To Okay. me is a lot. Okay. Asante. So, But be sorry, Bwiza, be sorry. Still standing with steady hands and ready hearts. We can face it all, 'cause we raise these walls with our memories and beautiful scars. If our love was measured in miles, it would span the ocean wide. No, the sun would
could never be a story told to find the end of us. Through thick and thin, we've made our way, and day by day we found forever. But we're not done. There's always more voyages and lore to discover. If our love was measured in miles, it would span the ocean wide. No, the sun would never rise to find the end of us. If our love was written in words, it would overflow 1,000 lines. There could never be a story told to find the end of ntabwo ari aho birangiriye, ntabwo ari aho birangiriye. was written in words, it would overflow 1,000 lines. There could never be a story told to find the end of us. We've seen the world through tired eyes, through simple storms.